Ndabasuhuje. Uyu munsi tugiye kuganira ku kiribwa kimwe dusanga mu gikoni cyacu ariko abantu benshi badaha agaciro, ndimo ndavuga green pepper cyangwa se pavuro. Ni imboga ntoya ariko irimo ibinyabutabire byinshi n'amavitamini menshi birinda umubiri, byongera ubudahangarwa ndetse bikanafasha ubuzima bw'igitsina ku mugabo ndetse n'umugore. Ngaho reka turebere hamwe ibyiza bikomeye bigirira umubiri wacu rimwe na rimwe abantu batamenya. Ikaze mu kiganiro. Ngaho reka turebere hamwe ibyiza pavuro igirira igitsina gabo. Iya mbere, gufasha imikorere y'igitsina. Iyo pavuro ikoreshejwe neza ku gitsina gabo bituma vitamini C nyinshi dusanga muri pavuro ifasha gutembera kw'amaraso neza, bityo igashyigikira imikorere myiza ku mugabo. Iya kabiri, kuzamura ubuziranenge bw'intangangabo. Antioxidant irimo zongera intanga imbaraga, zigabanya kwangirika kwazo, bikazamura ubushobozi bw'uburumbuke. Iya gatatu, kugabanya ibinure mu nda. Pavuro irimo fiber nyinshi ifasha igogora, ikarinda kubyimba mu nda no kugabanya ibinure bibi. Iya kane, kongera ingufu. Green pepper cyangwa pavuro irimo vitamini B6 itanga imbaraga mu mubiri, ikarinda no gucika intege. Minerals n'amavitamini dusanga muri pavuro ifasha kurinda kanseri ya prostate n'izindi zituruka ku bwirinzi bw'umubiri buke cyane. Tugiye kureba akamaro pavuro imariye umubiri w'igitsina gore muri rusange. Iya mbere, kurinda uruhu. Vitamini C na vitamini E bifasha gukora korogeni, bigatuma uruhu rusa neza, rukomera kandi rugira ubwiza. Pavuro ifasha umubiri gukuramo ubutare, bikarinda kubura amaraso ku bagore batakaza menshi mu mihango. Iya gatatu, gufasha ububabare bwo mu nda. Kubera fiber nyinshi irinda constipation n'uburibwe bwo mu nda. Iya kane, gushyigikira ubuzima bw'imbyaro. Folate iboneka muri pavuro ifasha mu mikurire myiza y'uturemangingo ku bagore bitegura kuba ababyeyi. Iya gatanu, kongera ubudahangarwa. Vitamini C nyinshi ituma umubiri urwanya indwara, cyane cyane mu bihe byo guhindagurika kw'ikirere. Si ibyo gusa, pavuro zigira n'ibyiza muri rusange bihuriweho ku bagabo ndetse n'abagore, harimo nko kurinda umutima, kongera ubushobozi bwo guhumeka, kurinda kanseri, kugabanya umuvuduko w'amaraso, kurinda indwara z'amaso ndetse n'izindi nyinshi. Pavuro si imboga gusa, ahubwo ni isoko y'ubuzima ku mugabo ndetse n'umugore, kuko irinda umubiri, itanga imbaraga, kwirinda indwara no gutuma umubiri ukora neza cyane. Ifasha buri wese ushaka kuba ku murongo mwiza w'ubuzima. Niba utarayishyira ku mafunguro yawe ya buri munsi, uyu niwe mwanya mwiza wo gutangira. Pavuro wayikoresha kuri salade, kuyiteka, kandi wanayirya ari mbisi. Ikoreshe none, umubiri wawe uzagushimira.